imbundi igira ibiro bingahe niba ari byinshi ni bine muri 90 inkotanyi zishaka gutera igihugu nimwe mwari muri inzi igihugu ayo makuru yabageragaho mukumva mumerewe mute mugiye umwanzi arateye nta kibazo twumvaga nta kibazo tuzarwana nabo nta bindi kuba narabaye umusirikare plus Wambere j'en suis fier iranshimisha cyane. Connection TV nonaha igize umugisha navuga udasanzwe wo guhura n'abadamu cyangwa se abagore bahoze ari abasirikare ariko amakuru mfite nuko bari mu basirikare ba mbere b'abagore babaye mu gisirikare cy'u Rwanda. Nagira ngo dutangire ese mu by'ukuri ibintu numvise ko ari wowe musirikare wa mbere w'umugore wabayeho nibyo wagiye mu gisirikare ryari amazina yawe ni kutubariho duhere. Nitwa Nyirabanzi Monica mvuka mu karere ka Musanze muri Musanze ariko mvuka mu karere ka Burera ahahoze ari komine Nkumba. Wagiye mu gisirikare ryari mu mwaka w'abagore muri 1975 2005 wari umusirikare wii icyo gihe wari ufite imyaka ingahe ujya kuba umusirikare 16 16 niba wibuka dusubiye mu myaka yatambutse niki cyatumye ujya kuba umusirikare kandi warukina na mutoya icyo gihe hari umwaka uwo mwaka twinjiye mu 1975 wari umwaka w'abagore ariko ikintu cyatumye njya mu gisirikare urabona ntuye mu karere ka Burera niho mvuka hafi y'umupaka w'Uganda mu cyanika rero perezida w'Uganda yaje mu Rwanda aza mu Ruhengeri tujya kumureba twari abantu tubonamo abagore b'abasirikare noneho muri 1975 mu mwaka w'abagore Habyarimana wari perezida asaba ko hari aba habaho rekrutoma y'abagore icyo gihe twinjiye turi abajandarume promosiyo ya mbere yinjiye ari abahungu gusa promosiyo ya kabiri yinjira harimo abakobwa n'abahungu muri abo rero narimo ninjiramo mu ba mbere urumva nafite imyaka 16 nari mutoya nari mfite n'ibiro bike uko ungana niko nari ingana ibiro mfite ubu nibyo nari mfite icyo gihe noneho turagenda turinjira baraza turaza twinjira muri muntuza mu Ruhengeri baratuzana tujya muri rise hariya tuhahurira turi abagore 693 ndabyibuka noneho badukoresha ibizamini turatse abatsinda baratsinda twinjira turi abakobwa 126 ndabyibuka byari bimeze bite kuba uri umugore uri n'umusirikare muri ishyiragiye ko numva byari ibintu bidasanzwe oya ubwo wabo nsubije inyuma ahubwo akankubwire uko byagenze ubwo twabaye muri rise dukora ibizamini twakoze ibizamini cy'igifaransa dukora ikizamini cy'imibare dukora ikizamini cya education civique ntabwo nzi uko wabyita apfa niba ari umuco w'igihugu nari gukunda igihugu ntabwo nzi uko wabyita apfa civique education civique noneho iyo urere mbonera urere mbonera gihugu twa ntago twabyiga mu kinyarwanda noneho dukora n'ikizamini cya butiti de fizike dukora imyitozo ya gisirikare kwiruka turabitsinda abatsinda baratsinda abatsindwa barataha tujya Kanombe baratwambika bamaze kutwambika batujyana igako ku ikosi tumara ya mezi 6 twigishwa ibya gisirikare birarangira urumva ko twari twibwe n'abahungu bafataga iporoto y'abakobwa bakajya bakabavanga n'abahungu tugakora intuza bimwe byararangiye tuvuye mu Bugesera tujya mu Bigogwe muri formasiyo yo komando tujya muri formasiyo yo komando twebwe dusaba ko baduha brove barayitwima umuzungu wari uhari witwa Roshi aravuga ngo ntabwo bishoboka kugeza ubu nta mukobwa ku isi ukorera brove komando A komando A dukorera brove B ndi mu bayizi ni ukuvuga ni ikosi riba ku rundi rwego turabirangiza wabayeho umukomando
kugenda tuza mureze ntabwo bose ariko bazitsindiye harabatsindwaga bakayireka ariko ntibyabuzaga gukomeza turaza tuza mureje na ekore ya gendarmerie nationale twigaga kuru APJ aja dora police judiciaire turayiga turayangiza amezi atandatu ndaza nkura muri ta major amezi umunani bahita abanduma kujya mureso njya mureso niga imyaka ibiri n'igice hari hehe ibutare ndi mu ishuri rya gisirikare ecole de sous officier Oya ba officier binjiraga muri SM ecole supérieure militaire iyo ni ecole de sous officier bagarukira kuri ba chef chef nagenda ndiga imyaka ibiri n'igice ndangije nagomba kugaruka yari formation militaire nagomba kugaruka muri gendarmerie tugaruka muri agenda kwiga kuri OPJ officier de la police judiciaire aba abagenza cha turabyiga amezi atandatu birangiye wavuye muri eso uraje da chef oya nari serije uwo baye saje warangiza kuri muri eso ukaba uri umusuzo officier isuzo officier ahera kuri serije ugakomeza kugera kuri ariko iyo wageraga ku ipeti rya premier serije wasubiraga kwiga mu rose bakajya kwiga icyo bita kuri de ubwo twize kuri se ubwo aho twa tugeze muhe mwaka rero mukiva muri eso muraje tugeze nko muri mirongo ingaho 1789 gutyo Uba winjiye mu gisirikare noneho utangiye gukorera igihugu muri iyo myaka ya ubuhubwo ngo twarangije kuri OPJ ngaruka muri leta y'amajoro nkuramo igihe gito nsubira muri ejana kwigisha mbaho ndabigisha benshi aba bakobwa benshi ubona najya mba foruma mu nabonye hano abanyeshuri baye bamwe nabo wiwi n'abanyeshuri banje twajyana najya kubakadura mu ntuza muri mu Bigogwe ubundi nkaza nkabigisha muri ejana mu Bigogwe ariko reka nkubaze nk'akabazo k'amatsiko mu Bigogwe twe nk'abasivili tuhumva twumvaga ari ahantu hateye ubwoba abantu barapfa iyo niyo hatekereje wumva gute kosti ngo rebari goye nta kibazo pe nta kibazo warametereza nta kibazo ubundi ko bavuga ngo ni ku ibere rya Bigogwe ngo haragoye hageze gute igisirikare iyo bakubwiye ngo urafata umugozi gutya urawufatisha akaboko k'ibumoso ukibajwe agafatisha k'iburyo ushobora guhanuka ugapfa ni tekinike nuba ngo niba umugozi uturuka hano haruguru ukazamuka ukanyura hano ukawufatira hano ntabwo wakwibesha ngo ufatisha k'ibumoso ngo unyuze hano ufatisha wagwa nuva ko amabwiriza urayakurikiza barabikubwira bakagusobanurira ukabikora nta kibazo kirimo reka twihute tugere muri 90 inkotanyi zishaka gutera igihugu nimwe mwari murinze igihugu ayo makuru yabageragaho mukumva mumerewe mute mu gihe umwanzi arateye nta kibazo twumvaga nta kibazo tuzarwana nabo nta bindi twangara twarabyitoje urumva kwiga amezi atandatu mu ntuza muri centre de formation igako tukavamo ukajya kwiga muri yesu ukigamo imyaka ibiri ukajya ku rutare ukavayo ukava mu Bigogwe ukavayo byose iyo yari imyitozo ya gisirikare muri ejana niho twigaga imyitozo ya gendarmerie donc gendarmerie nka police y'iki gihe icyo biga ni securite interne du pays ibindi rero ni securite ari interne na exterieure mu gisirikare barabyiga hanyuma inkotanyi rero zirateye kandi mwumvaga mwiteguye nk'abasirikare n'ubundi nyine murarwanye mwasanze bakubita urusasu iyo abarwana ari babiri cyangwa abasangira ari babiri nta wudakoramo ku mpande zose turi abasirikare batsinze urugamba rero hanyuma bamaze gutsinda urugamba tubona bamwe mu basirikare bafashe imbunda barazihunganye bagiye mu ishyamba banakoze na FDR kugeza ubigihane abandi muri mwe muhitamo kuguma mu gihugu niki cyatumye muguma mu gihugu twarahunze tugezeyo turagaruka cyagiye bajya kutuzana turagaruka noneho tugeze mu Rwanda bara domi oya 96 niho twavuye muri Congo turagaruka tuza mu Rwanda igisirikare burya nugenorganize
baratwankadara baradufata turagenda tujya mu muri nkumba tumara ya mezi ane tuganirizwa tubana nabo turamenyerana baturentegera mu gisirikare bamwe barabayentegera abandi ntibabishobora wenda abari barakomeretse abari nabutse bagize gute dusubiramo warongesura mu gisirikare nyuma baza kudusezerera muri 2002 nuko twatashye rero batashye ufite irihe peti promesse reka nkwibariza ibibazo by'amatsiko rero ndi kubona uri umubyeyi muri kiriya gihe twajyaga turi abana twajyaga guhura n'umusirikare tugaca ku ruhande dufite ubwoba ubu mu bihe byo guteretana basherire iki buri hari umuntu waguhangaraga kubera iki umusirikare ntago ikuraho kuba umuntu kuba umusirikare ntikuraho kuba umukobwa kuba umusirikare ntikuraho kuba umugabo umukobwa abateye ubwo umusirikare abateye ubwo iki se ubuze buteye ubwoba ndakubona wambaye siviliyani ariko ukubisemo umwambaro ubundi twambaraga siviri nkanjye nari nashatse umusiviri ubwo urumva rero kumbaza ibyo kibazo biroroshye kugusubiza nari nashatse umusiviri hanyuma ikindi nibazaga nanone urugamba rumaze kurangira ingabo mwari mu rwanira ubusugire bw'igihugu ziratsinzwe ariko noneho bari kubentegera mu gisirikare gihari ntago mwagendaga mwumva mufite nk'ikimeze nk'ipfunwe mutebe se ntibatumwaza ayo meza ne twagamiriye nabo baratuganije bihagije tuganira nabo twabanje kubatinya bien sûr iyo umuntu yagutsinze burya baba yagutsinze twabanje kubatinya ariko abasikari n'abana beza hari ahantu bataniye n'abasivili cyane iyo muhuye ari umusirikare ukavuga ati ndabaye umusirikare cyangwa unabaye we on se respecte nta kibazo kibamo uba wumva ko bavuga ngo once soldier always soldier umuntu ugeze kuba umusirikare ngo muri we bayumva ari umusirikare ubu rukomye bakavuga bati egura imbunda wahegura ukajya ku rwanda iraremereye igira ibiro bingahe imbunda igira ibiro bingahe niba ari byinshi ni bine none se ntabwo natera umutwaro w'ibiro 20 nanga w'ibiro 10 sinabyikorera ubu hari urwanda cyane niki ubwira nk'abana b'abakobwa hanze aha bakeka ko igisirikare ari ikintu kitoroshye iyo bamaze kubimenya bake baranabikunda nabo burya iyo ubonye umuntu akoze iki kintu akagishobora nubwo twe twinjira kamera aho ngaho twinjira baradusekaga yewe na mama yarambwiye ngo mwana wanjye wigeye batazabaca amabere nta mabere ngira ariko ndi umubyeyi narabyaye amabere ngira matoya nuko nari meze n'ubundi nari mfite amabere mato ariko kamwe ngo nutwo bazaduca noneho mbona mama akambwira ati mwana wanjye wijyayo ureka abanza y'abandi uzajyayo nyuma noneho mama nkamubwira nti ariko mama ntubizi ko iyo mbaye uwa mbere ntibishimye ni ku kintu ubundi ntabe uwa mbere mbese ubwo nagiye wenda mama afite ipfunwe ariko papa we nta kibazo nari mfite na musaza wanjye wize avuga ati gicecekire wigendere ndagushakira ibyangombwa byose wigendere tugane ku musozo ubu wiyumva ute kuba uri umwe muri bandabaga igihugu kigeze kigira jean suis fier donc kuba narabaye umusirikare en plus wambere jean suis fier biranshimisha cyane urakoze cyane harya watubwiye amazina nitwa nyirabanzi monica urakoze cyane merci